ndagusuje wowe uneze amatwi ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bubane nawe. Uyu mwanya tugiye kurebera hamwe incamake y'icyigisho twize muri kino cyumweru mu byigisho by'ishuri ryo ku isabato. Igitabo turi kwiga muri kino gihembwe cya kabiri gifite umutwe uvuga ngo intambara ikomeye. Naho icyigisho cya kabiri tugiye kwiga cyangwa se twarebeye hamwe muri kino cyumweru gifite umutwe uvuga ngo izingiro ry'ikibazo, urukundo cyangwa kwikunda. Dusenge. Uri Imana nziza kandi Imana ikomeye, tugushimiye ko uduhaye uyu mwanya mwiza wo kongera kureba mu byanditswe byera, by'umwihariko tukaba tugiye kureba mu ncamake ibyisho twize muri kino cyumweru cyose. Mwuka Wera abane natwe kandi adushobotse kurushaho gusobanukirwa n'urukundo rwawe. Tuzajye mu izina ryawe Yesu, amena. Nk'uko nari maze kubivuga, icyigisho cyo muri kino cyumweru twigaga kiravuga ngo izingiro ry'ikibazo, urukundo cyangwa kwikunda ni ikibazo buri wese yakwibaza. Icyo kwibuka cyo muri kino cyumweru twakomeje kureba buri munsi kiri mu gitabo cya Yesaya igice cya 41 umurongo wa 10. Haravuga ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe, nzajya ngukomeza ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo ari bwo gukiranuka kwanjye. Umwaka wa 70 waranzwe n'ihanguka rya Isiraheli nk'ishyanga. Nubwo Roma ariyo yarimbuye Yerusalemu n'urusengero, hari izindi mbaraga zagize uruhare muri iyo ntambara. Ku ruhande rumwe, Satani yateye Isiraheli kwanga Mesiya, hanyuma abyitwaza uwemerewe kurimbura iryo shyanga. Ku rundi ruhande, Imana yababuriye inshuro nyinshi ku ngaruka zo kuyanga, itinza gusozwa kw'igihano, kandi itegura abantu cyangwa se itorero bagomba kwakira itabaza ry'ukuri no kumurikishiriza isi ubutumwa bw'urukundo rw'Imana. Hari ibyigisho bikomeye dukura mu kurimbuka kwa Yerusalemu, turaza kubireba mu buryo burambuye, ariko harimo kwanga urukundo rw'Imana ndetse n'uburyo Imana yita ku bwoko bwayo. Hari n'ikindi tubona kijyanye n'amasomo dukura ku bakristo ba mbere: gukiranuka mu gihe cy'akarengane, gufasha abakennye ndetse n'urukundo ari cyo kimenyetso kituranga. Reka mu buryo burambuye turebere hamwe ibyigisho dukura mu kurimbuka kwa Yerusalemu. Icya mbere, hari ukwanga urukundo rw'Imana. Muri Matayo 23:37 hari amagambo avuga ngo: Yerusalemu, Yerusalemu, wica abahanuzi, ugatera amabuye abagutumweho, ni kangahe nshaka kubundikira abana bawe nk'uko inkoko ibundikira imishwi yayo mu mababa yayo, nimunkundire. Yesu yararize ubwo yari hafi yo kugera i Yerusalemu, nk'uko biboneka muri Luka 19:41-44. Yari azi ko bajyaga kugerwaho n'ingaruka bakaba bakwiriye kuzumva neza, kuko bari baranze irarika ry'Imana, nk'uko biboneka muri Matayo 23:37. Yesu yarijijwe n'uko ako kaga kashoboraga kwirindwa, kuko Imana idukunda cyane ku buryo idashaka ko hagira n'umwe urimbuka, aho kugira ngo abantu bose babone ubugingo buhoraho, nk'uko tubibona muri Yohana 5:39-40 ndetse n'Ezekiyeli 38:31-32. Amateka tubwira ko mu mwaka wa 66 Abayahudi bigometse barwanya guhohoterwa n'Abaroma. Imitwe itandukanye y'Abayuda yasubiranyemo mu gihe Abaroma bagosuwomorwa. Mu mwaka wa 70 ibintu byaradogereye. Titusi yasenye Yerusalemu n'urusengero, 1,000,000 y'Abayuda bararimbutse. Ariko amateka ntatubwira uburyo Satani yashishikarije Abayuda kwigomeka n'Abaroma kwihorera. Kurimbuka kwa Yerusalemu byari umurimo utaziguye wa Satani. Ubwo Isiraheli yateraga umugongo isoko y'ubugingo,
bahindutse umuhigo w'umwanzi ubashakira gusa kurimbuka n'urupfu. Ikindi tubona ahangaha ni uburyo Imana yita ku bwoko bwayo. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntutinye kuko ndi Imana yawe, nzajya ngukomeza, ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo ariko gukiranuka kwanjye. Yesaya 41:10. Imana mu rukundo rwayo yahaye amahirwe abantu bose bashaka guhunga iryo rimbuka. Yabahaye ikimenyetso: Yerusalemu igoswe n'ingabo, Luka 21:20. Gayo Sestio Galusi yasohoje icyo kimenyetso mu mwaka wa 36. Abaroma bahagose baje kubireka, maze Eliyazari Simoni umuyobozi w'Abazerote akurikirana Abaroma umugenda arabanesha. Umuntu wese wizeraga amagambo ya Yesu yifashisha ako kanya igihe Yerusalemu itari igoswe arahunga. Nyuma y'amezi make, Nero yohereje Vespasiani guhosha ubwigomeke. Kuva mu mwaka 37 kugeza muri 70, Yerusalemu yagoswe ubutagoheka. Imana ishobora kandi ishaka kurinda abana bayo, ndetse no mu bihe bishishana cyane. Muri Zaburi ya 46:1, ndetse no muri Yesaya 41:10 harabitugaragariza. Nyamara benshi babuze ubuzima kubera kubaha Imana kwabo. Nkuko biboneka mu Yesaya 41:35-38. Kuki bamwe barinzwe naho abandi bigasa naho baretswe n'Imana? Icyo ni ikibazo buri wese yakwibaza. Hari amagambo aboneka mu gitabo cya N.G. White mu ntambara ikomeye igice cya kabiri kuri page 25. Aya magambo ndagira ngo nyasome. Aravuga ngo: ubunzi bw'Imana bukomeye bwemera ko intungane zirenganywa n'inkozi z'ibibi bwagiye buyobera abantu benshi bafite intege nke mu byo kwizera. Bamwe bageze naho benda kureka kwiringira Imana kwabo, kuko ireka abantu basaye mu byaha bakaba bakire, mu gihe abeza kandi b'intungane bo bababazwa kandi bagashinyagurirwa n'ubushobozi bw'abo banyabibi. Baribaza bati: bishoboka bite ko Imana ikiranuka, y'inyambabazi kandi ifite ubushobozi butagira iherezo yakwihanganira akarengane n'ubugome bimeze bityo? Icyo ni ikibazo tudashobora gukemura. Imana yaduhaye ibihamya bihagije by'urukundo rwayo, bityo ntitugomba gushidikanya ubugwaneza bwayo, kuko tudashobora gusobanukirwa uburyo iturinda. Hari amasomo dukura ku Bakristo ba mbere. Isomo rya mbere: gukiranuka mu gihe cy'akarengane. Ibyakozwe n'umuci cya 8:3, hari amagambo avuga ngo: ariko Sawuli we akomeza guca ikikuba mu itorero no kuryonona cyane, akinjira mu mazu yose agafata abagabo n'abagore akabakurubana mu nzu y'imbohe. Intangiriro yatangaga ibyiringiro rwose. Abahindukaga babarizwaga mu bihumbi, abizera babwizaga ijambo mu mbaraga. Byakozwe n'iki cya 2:41, ndetse n'iki cya 4:4, ndetse niyo turebye mu byakozwe n'iki cya 4:31, ndetse n'iki cya 5:42. Ariko umwanzi ntiyagohekaga, yatangiranye iterabwoba. Hakurikiraho ibihano, amaherezo ndetse hakaza n'urupfu. Kubera akarengane kazanywe na Sawuli, abigishwa baratatanye. Ariko aho kugira ngo umucyo uzime, gukiranuka kw'abizera kwateye umucyo kumurika n'ubwiza buhebuje ku isi yose izwi. Ibyakozwe n'iki cya 8:4, ndetse n'iki cya 11:19-21. Abaroma cya 15:19, ndetse unarebye mu Bakolosayi igice cya 2:23, harushaho kuduha ubusobanuro. Yesu yari yarahaye itorero rye inshingano n'imbaraga zo kujyana ubutumwa. Nta mbaraga zaba izigaragara cyangwa izo mu bya mwuka zishobora kubuza ubutumwa bwiza kujya mbere. Ayo ni amagambo aboneka muri Matayo 13:18. Ubw'Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Abaroma 8:31. Irindi somo ni ugufasha abakennye.
ubutunzi bwabo n'ibintu byabo barabiguraga bakabigabanya bose nk'uko umuntu akennye. Ibyakozwe n'umuce cya kabiri umurongo 25. Nizihe ngaruka ubutumwa bwiza bwagize ku bakristo ba mbere? Iyo turebye mu byakozwe n'umwaka igice cya kabiri umurongo wa 42 kugera ku wa 47 harushaho kudusobanurira. Icya mbere, abakristo ba mbere bizeraga inyigisho za Yesu. Ababiherewe impano bakizaga abarwayi, basangiraga hamwe ibintu byose, basangiraga ibyabo n'abakennye, bateraniraga hamwe ku karubanda, bateraniraga mu miryango aho bizihizaga ifunguro ryera, babagaho bafite ibyishimo no kwiyoroshya mu mutima bahimbaza Imana. Nk'intumwa mu cyimbo cya Kristo biganaga Yesu mu kwita ku byo ababakijije bakeneye, bashimaga nabo mu murwa bose. Nk'uko byari muri icyo gihe, itorero rigomba kurangwa n'urukundo rw'abakristo hagati yabo no kwita ku muryango mugari. Ikindi, urukundo ikimenyetso cyacu kituranga. Ibyo nibyo bose bazabamenyeraho ko muri abigishwa banjye nimukundana. Yohana 13:35. Buri ruhande muziri mu ntambara ikomeye rusanga rufite ibiruranga. Satani arangwa n'urwango no kurimbura. Imana irangwa n'urukundo no komora. Abayoboke b'uruhande rumwe cyangwa urundi babaho bakurikije uyu mujyo. Nituyoboka Imana, tuzabigaragariza mu rukundo twereka abandi. Ayo ni amagambo aboneka mu rwambiro rwa Yohana 4:21. Abakristo mu kigijana cya kabiri n'icya gatatu bashyize mu ngiro urukundo ruzira kwikunda. Mu gihe cy'ibyorezo bibiri bikomeye mu myaka y'160 ndetse na 365 bitangiye kwita ku bo byazahaje batitaye ku mutekano wabo bwite. Baritanze kubera urukundo kandi bigira umumaro za miliyoni z'abantu. Ariko ntibigeze bahatira kurangamirwa ubwabo, ahubwo baharaniye ko urangamirwa aba uwo bifuzaga guhara amagara kubwe, ariwe mukiza wabo Yesu. Buri muntu afite amahirwe yo kuba umuyoboro Imana ishobora kunyuzamo ubutunzi bw'ubuntu bwayo ngo bongere ngo ubashe kugera ku isi yose, aribwo butunzi butarondoreka bwa Kristo. Nta kintu na kimwe Kristo yifuza cyane nko kugira abakozi bazagaragariza isi umwuka we n'imico ye. Nta kintu isi ikeneye cyihutirwa cyane nko kwigaragaza k'urukundo rw'Umukiza binyuze muri mwene muntu. Ijuru ryose ritegereje imiyoboro ishobora gusukwamo amavuta yera azabera imitima y'abantu intandaro y'umunezero n'umugisha. Ayo magambo aboneka mu gitabo cya N.G. White, A God's Amazing Grace, cyo muri kwa 6:28, ndetse aya magambo wayabona muri wa Gikristo igice cya mbere kuri page ya 18. Nukuri Imana yacu ni Imana yagitwiyereka, ndetse no mu bihe bya mbere uko abakristo bo mu gihe cya mbere bagiye bayigaragaza, urwo rukundo rwabarangaga ni rwo rugomba kuranga abana b'Imana. Ntabwo turarikirwa kwikunda, ahubwo turarikirwa kugira urukundo. Urwo rukundo rwaranze abana b'Imana nibwo nifuriza buri muntu wese ubashe gukurikira kino kisho cyo muri cy'umweru, ndetse akagerageza kugira ibyo abasha kunguka bijyanye n'inshingano ndetse n'umurimo Uwiteka yaduhamagariye. Reka uyu mwanya nsabire buri wese kugira ngo mu gihe turi mu bihe biheruka, mu gihe dusaka kugaragaza urukundo rw'Imana uko ruri, ngo binyure muri mwizera wese, binyure muri muntu wese, maze izina ry'Imana rijye rikomeza guhabwa icyubahiro mu bana baryo, ndetse ubutumwa bubashe kwagoka bugere kure. Nibyo nsabira buri wese, nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Dusenge. Uri Imana nziza kandi Imana ikomeye, Imana idukunda, ushimwe cyane yuko wongeye kuduhugura utwereka yuko hari izingiro ry'intambara turimo kuri iyi si.
aho usanga tutarangwa n'urukundo ahubwo tukikunda. Reka urukundo rwanga abana b'Imana ariko rutwara mu mitima yacu rutubashije uko ibyo tutakwishoboza. Nibyo nsaba mu izina ryawe Yesu, amina.